yari umuririmbyi muri korali Hoziyana, kuko dufite ibihamya byinshi bitwereka ko yari umugeni kandi n'Imana yacu twarabivuganye. Uyu mubyeyi imyaka ye yose y'ubuzima, imyaka yakoze umurimo w'Imana muri korali Hoziyana, adusigiye ishusho nziza, adusigiye urwibutso rukomeye mu maso yacu, mu mitima yacu, ntabwo azatuvamo. Twihanganisha korali Hoziyana, tubuze umuntu ukomeye, tubuze umubyeyi. Duhaye umunsi mwiza wo gushyingira umugeni wacu Imana yaduteguriye, kuko dufite ibihamya byinshi bitwereka ko yari umugeni kandi n'Imana yacu twarabivuganye, irabiduteguza ntiyadutunguye. Niyo mpamvu dukomeye, dufite ibyishimo n'umunezero ko ijuru turishingiye umugeni mwiza kandi warushyitse. Umugeni wacu ni Mukamusana Sinati, yari umubyeyi w'abana 5, yari umuririmbyi muri korali Hoziyana, yayigezemo mu 1982. Uyu munsi cyangwa se umunsi yatabarutse muri uyu mwaka yujuje imyaka 43 ari umuririmbyi wa korali Hoziyana. Mu 1985 nibwo yashingiwe na mwene data Kwihangana Ildefonse, babyarana abana 5 b'abahungu, 3 muri bo bari abaririmbyi ba korali Hoziyana. Turacyari kumwe kandi turabakomeje bene data. Bana bacu mukomere, nubwo mama atuvuyemo ariko turahari, turi ababyeyi, tuzakomeza kubaba hafi. Uyu mubyeyi imyaka ye yose y'ubuzima, imyaka yakoze umurimo w'Imana muri korali Hoziyana, adusigiye ishusho nziza, adusigiye urwibutso rukomeye mu maso yacu, mu mitima yacu, ntabwo azatuvamo, kuko yagaragawe n'urukundo rwinshi, kwihangana kwinshi, imirimo myiza yo gukiranuka y'abera, ntabwo tuzamwibagirwa. Dufite ibintu byinshi twamwibukiraho, kuko umuntu mumaranye imyaka ingana gutyo uba ufite ibintu byinshi wamwibukiraho. Ariko bimwe muri byo turibuka gusangira, kwakira abashyitsi yagiraga muri we, turamwibuka mu marepetisiyo, mu materaniro. Yari wa muririmbyi wa mbere ugera mu ntebe za korali bwa mbere. No mu minsi ye y'uburwayi mwumvise yamaranye igihe, ntabwo twigeze tubona Sinati akererwa, kandi abakiri bato bagakererwa, abazima bafite imbaraga bagakererwa. Ariko Sinati yaraza aho ajya, ntiyigeze akererwa, atangirwa ubuhamya. Umubitsi wa korali yamutangira ubuhamya, yatangaga umusanzu, ibikenerwa byose bikwiriye umuririmbyi. Yari uwa mbere, yari mu ntangarugero. Ikindi kintu gikomeye tutazibagirwa, korali Hoziyana tugira umwanya w'amasengesho mbere yuko dutangira repetisiyo. Tugira iminota 30 yo kwegerana no gusenga. Muri iyo minota 30 Sinati yabaga hari mu ntege nke ze, ariko amarira ye mu bihe by'amasengesho ntabwo tuzamwibagirwa. Yagiraga amarangamutima menshi agaragariza buri wese n'Imana yamuhamagaye, yari ayifitiye umutima wo kwikunda kandi akabigaragaza.
yagiraga ubumuntu bwinshi n'ubuntu. Hari ubuntu n'ubumuntu, ibyo bintu byose byari bituye muri byo. Ubuntu yabugiriye benshi muri twe, ubumuntu yabugaragarije benshi muri twe, ntabwo tuzamwibagirwa. Igihe cye cyo kurwara twaramusuye, twavuganye nawe kenshi, turashima Imana ko yarwaranye ibyiringiro, kandi n'uwamugeragaho yatahaga afite umunezero, kuko yamubwiraga amagambo meza yo kumwereka ko adahangayitse, atavuza induru, yiteguye umunsi wose Umwami azamuhamagara. Ijambo rikomeye yambwiye ndi kumwe na bene data tumusura bwa nyuma, yaravuze ngo nta kiri nibuka mu byo twafatanyije. Naramubwiye ngo se mbwira iki bene so? Arambwira ngo bambwiriye ngo nta kiri nibuka mu byo twafatanyije, kandi arambwira ngo Mwami ari mu kazi, wari mu kazi gakomeye. Turashimira Imana yakoze akazi ko kumutegura akaba agiye ashyitse. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Asanze abandi bera, asanze izindi ntore, asanze abandi baririmbyi bamubanjirije. Naruhukire mu mahoro, tuzamukumbura mu bihe byinshi by'amasengesho. Isengesho rye ridacika, ryuzuye amarangamutima. Rihanganisha umuryango muri rusange, abana n'umutwara asize ndetse n'umuryango mugari. Rihanganisha korali Hoziyana, tubuze umuntu ukomeye, tubuze umubyeyi mwiza wari ufite byinshi twigiragaho n'abakiri bato bigiragaho. Turihanganisha itorero ryacu rya Nyarugenge, naryo ribuze ubugingo, ribuze umukristo mwiza witabiraga gahunda z'itorero kandi akagandukira Imana nk'ushima. Turihanganisha inshuti zacu, abafatanyabikorwa nabo twarasenganye, twabanye nawe iminsi myinshi no mu bitaramo, nabo baramwibuka bikomeye. Ndasoza nshimira mwese mwabanye natwe kuva dutangira kuwa mbere kugeza uyu munsi, mukiri kumwe natwe, mukidufashe mu mugongo. Imana ibahe umugisha. Ntabwo ndi burondore benshi, ariko hari amakorali ya hano i Nyarugenge yadufashije ku kiriyo kuva ku munsi wa mbere, na bugingo n'ubu ndacyababona amasura yanyu mukiri inyuma yacu kudufata mu mugongo. Ndashimira korali zo mu ntara, korali Betaniya, korali Betelehemu ndibwira bahageze, korali Jovayire, korali Silowamu k'Umukenke. Imana ibahe umugisha, amagambo meza mwaduhaye kudukomeza ndetse no kubana natwe, na korali Silowamu yo mu Ityazo Nyamasheke. Namwe ndibwira mwahageze, Imana ibahe umugisha kubwo kwitanga no kubana natwe. Korali Ingabire Musanze ndetse na bene data bose bari kumwe natwe, abo twamenye n'abo tutamenye, mwese turabashimiye. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Ziuko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara ku isi. Uruhu rwanjye nirumara kubora, nzakureba mfite ubwiza. Ziuko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara ku isi. Uruhu rwanjye nirumara kubora, nzakureba mfite ubwiza. Nzamwitegereza, amaso yanjye ntiyazamwirebera. Nzamwitegereza, amaso yanjye ntiyazamwirebera. Nkumbuye kubana nawe, Imana nawe ingoma iteka. Nkumbuye kubana nawe, Imana nawe ingoma iteka. Onyeka imibabaro
Hallelujah.